nongeye kuguha ikaze niba ukomeje gukurikirana W250 Rwanda. Nk'uko ubimenyereye rero, njye ni Olita Nzayisenga. Iyi ni ya saha yo guteka yanyu mukunda muri benshi. Karibu cyane. Uyu munsi rero turi buze guteka isambaza. Niba uri kubibona neza, uri kubona ko ziri ku gafuka. Aka gafuka rero nako twifashishije ko kugira ngo tuzanikeho zimanze zumuke. Tugiye kuzitegereza rero iminota 40 cyangwa 45, nindangiza mbereke kukoranga isambaza nizicikemo. Muri video itaha nzakwereka uburyo wakora isosi y'isambaza kandi iryo. Tukaba twageze mu kikoni, urabona ko twashyizeho ipanu ku muriro uringaniye. Ikindi rero cyo gusambaza, ntago ari ngombwa ngo ukarangisha amavuta menshi. Ukarangisha amavuta aringaniye. Nk'uko uri kubibona rero, reba, urabona ko isambaza zanjye ntago zigeze zibona izuba ryinshi, ariko ushobora no kuzikaranga zimeze utya. Izi ngizi nizo njya kukwerekeraho ko ushobora kuzikaranga gutya, ariko ntabwo ari byiza ko wazikaranga gutya kandi ari nyinshi. Ngiye kukwereka uburyo wazikaranga zitariho ikindi kintu gutya, ariko iyo ari nyinshi kandi zizamara igihe kinini ntabwo ziramo. Uhita ushyiramo akunyu gakeya, warangiza ukazishyiramo. Iyo urangije kuzishyiramo rero, wirinda gushyiramo isambaza nyinshi, nibwo izishya neza. Warangiza ukanyuzamo akantu gutya ndi kubikora kugira ngo zidafatane, zishye zirekuranye. Isambaza zitaruka cyane rero biba byiza iyo utekeye hirya, ubu nanjye ndi hirya kugira ngo zitandarukira. Urazihindura rero kugira zishye hasi no hejuru. Urabona ko rero zahiye, aha ngaha umuntu ahita asarura. Urabona ko zahiye neza kandi ko zitigeze zicikamo. Urabona rero ko izi ngizi ari iza mbere zivuyemo. Urabona ko zahiye neza, reba, zahiye neza nta nubwo zigeze zicikagurikamo. Abaye ari nkeya, ufite icyiza nakubwira ni ugukoresha ubu buryo, kandi ubaye ufite n'izuba ntabwo wakwirirwa ukoresha ubundi buryo ugiye kukwereka. Ubundi buryo rero tugiye gukoresha, turi buze gukenera iyi fu, turangiza dukenere n'agasanduku turi bujye tuvangiraho isambaza n'ifu. Ubu buryo ni ukugira ngo isambaza zikomere mu gihe cyo nta zuba waba wabonye. Ushyiraho agafu gakeya uku nguku. Urabona ko ifu atari nyinshi, reba, urabona ko agafu atari kenshi. Warangiza ukahita ujya kuzikaranga uku nguku gutya, wirinda kandi kuzivanga ari nyinshi kuko iyo ifu itinzeho bitamera neza. Uhita uzishyiramo nawe ugashyiramo nkeya. Ushyiramo nkeya naho ukagerageza ukanyuzamo ifoke kugira ngo naho zidafatane. Warangiza ugategereza nazo zigashya.
urabona ko rero ziri kugenda zihindura ibara nazo ziba ziri gushya kandi gutya ni nabwo ziba zikomeye cyane cyane nk'izi ngizi ziba zitabonye izuba ryinshi rihagije ngo zumye neza birakaruka cyane biba byiza bitetse uri hirya urabona rero ko nazo zihiye nazo umuntu ahita azarya urabona ko zahiye neza kandi zo kandi iyo zigeze zimira nka za zindi ubu rero tukaba twarangije gukaranga za sambaza zacu urabona ko ziba zisa neza cyane uri kubibona izi ngizi ni za zindi zo twagiye dukoreshaho ifu urabona ko ziba ari nziza cyane kurusha zina bitewe n'uko zino nago ziba zumutse neza ariko urabona zino ko ziba zumutse neza rero wajya ukoresha uburyo ubwo ari bwo bwose ushaka cyangwa se bitewe n'ibyo wowe wakunze wabonye byakorohera ndagusabye ukande subscribe niba utari wayikora kandi nawe ubutaha mu yindi video tugiye guteka isosi y'isambaza bye nawe ubutaha.